Twicaranaga aha ngaha, baje twabakiriye. Yabibwije umusore ukuri, arambwira ati: "Erega," ati nyine, ati "mama," ati "nyine barakubwiye we na ba Fabiola ko njyewe nyine, ariko njye nifitiye undi umusore." Nibyo, cya gihe yahise ahaguruka aragenda. Ubwo urumva twabinyuze mu zihe nzira ngo dutere ubwoba umusore ku buryo yareka Nita, niba nitamukunda? Urumva reka Nita ni umukobwa ukuze, uzi Ese gutekereza. wabimfashije mukamuhitisha? Wabimfashije mukamuhitisha? Uwo musore wese? Uwo musore nyine, uwo urumva ko ari n'uwo mu cyaro, nta n'ikintu azi. Ariko mami, si ibintu tumaze gukora ko ari byinshi, duhitana abantu, uragira ngo n'umwana umusore tumwirenze koko? None se ndabigenza gute ko njyewe ntakwemera ko yarongorwa n'uwo mutindi ucuruza inkwi? Arumva nyine kubera ko mu cyaro, urumva Anita nawe urabona yabaye kwa nyirakuru, yarahakuriye, ariko amafaranga ni njyewe yabaherezaga. Yumva yuko rero uriya wo mu cyaro ari we abantu bose bakunze, ngo aracuruza, ngo bashyira ngo inkwi, ngo bagire gute, ngo bagire, mbese ni umusitari iyo ngiyo mu cyaro. Umusitari ucuruza inkwi? Yewe. Acanira inkwi, acanira umudugudu wose. Utamirika nyamuneka, uzi yuko urimo. Kuzikora ntabyibagiwe. Nawe se? Rero ntawarubara rwose. Twebwe twakora. Nta kibazo, nakumvishe. Urimo Nakumvishe. uraseka kandi guseka mu Nakumvishe, reka tumwemerere aze. Bakunze b'inzira y'umusanda bashuje muherereye hose, mwamaze kubona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byendera usaka. Mwamaze kubona ko noneho ahangaha bita Rugema ndetse na Nyantambara bafashe umwanzuro mushyashya, bafashe kuba batera ubwoba Kamara Emile. Ese bizagenda bite umunsi bamenye yuko uno mukobwa wabo ngo ni Anita akundana na Emile, kandi mubizi neza ibintu basigaye bapfa, mubizi neza yuko Rugema ndetse no kwa Emile bazirana urunuka, ndetse Nyirantambara kuba agenda kuri kuba agenda acumbagiye ari Emile wabiteye? Biraza kuba byagenda bite? Urumva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda neza, kandi ibintu bigiye kuba byendera usura. Mbere ko dutangira, gira amaze gusaba akantu gatoya cyane. Niba ugeze ahangaha bwa mbere ukaba utari wakana subscribe, gerageza ukane subscribe, unageze iyo muri comment ubashe kuba wagira ijambo rimwe ubwira Nyirantambara ndetse na Rugema, ko muri kubona ko ahangaha nta mikino, kandi muri kubona ko biyemeje kuba batera ubwoba Emile. Ese bizagenda bite? Urukundo rwa Anita ndetse na Emile ruzakunda? Nawe ushobora kujya muri comment ukagira ijambo rimwe uvuga, kandi ukagira n'igitekerezo udusigira kugira ngo dukomeze kugenda tuganira kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Akunda bizi yuko ari benshi mwakomeje kugenda muyibaza ibibazo byinshi, kandi abizi neza yuko ari benshi mufite amatsiko menshi. Gusa arajya babwiye ko noneho amatsiko yanyu agiye kuba yashira, kandi mugiye kuba mwasobanukirwa ko ngiye kuba nabwira byose, kandi ngiye kuba nabwira igiye kuba byakurikiye byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse nkubwire n'ikintu bita Nyirantambara yapanze, mubwire ikintu Nyirantambara yapangiye. Ahangaha kuba Nyirantambara yemeye kuba yabwira ndetse ati: "Uzazana umuhungu wakunze tumuhe, uzazane uwo muhungu wakunze tubashe kuba twamureba." Navuge ko hari imipangu Nyirantambara afite, kandi hari ibintu Nyirantambara ashaka kuba yakorera uwo muhungu. Ese bizagenda bite umunsi Anita yagejeje Emile ahangaha, umunsi Anita yagejeje Emile ahangaha kwa Rugema, maze Rugema akabona yuko umukobwa wabo ngo ni Anita akundana na Emile, kandi mubizi neza yuko ari abanzi bakomeye cyane bo kwa Rugema, kandi mubizi beef bafitanye, mubizi neza yuko aribo bashaka no kuba bafungisha Rugema, ndetse bashaka no kuba bakwangiza umuryango wose wo kwa Anita? Ese Anita namara kumenya ukuri kose, Anita namara kumenya yuko umuhungu yakunze, namara kumenya yuko kuba yarakunze uno muhungu ni Emile ari we wakubise mama akamugira kuri aka, ari we wavunye nyina ntambara akamugira kuri aka, kandi mubizi neza yuko anga Anita naramuka amenye yuko ari Emile wagize kuri mama we, bizagenda bite? Ese Anita azakomeza akunde Emile, cyangwa Anita azahita yijyana n'uno muhungu w'umudesipara, bahite bigira kwibera hanze nk'uko no mudesipara akomeje kugenda abyifuza cyane? Dore ko navuga yuko nyina ntambara afite umupangu ukomeye cyane, kandi nyina ntambara afite ibintu byinshi ari gupanga. Nyina mwumvishe yuko uno muhungu w'umudesipara ngo ni Are yabwiye nyina ntambara ati: "Nzakora ikidashoboka, ndetse n'amaraso nzayamena, ariko mbashe kuba natsindira Anita." Ese ino mipangu yaba ari iya Are ndetse na nyina ntambara, yaba ari imipangu nyina ntambara ari gupanga na umuhungu w'umudesipara kugira ngo babashe kuba babona umuhungu ukundana na Anita, babone ukuntu bamwica bamaze kuba bamumenya? Ngira ngo vije kanga wowe nyina ntambara abwira Rugemwe ati: "Ndashaka ko n'uwo muhungu nawe tumunyuzeho, ubundi tukamwica, tukamwereka yuko nta bintu by'imikino, kuko n'ubundi abo twishe ntabwo ari bakeya." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Noneho kangaha ibintu navuga ko bigiye kuba byaryoha, kandi ibintu noneho bigiye kuba byahindura isura. Urumva ko noneho ahangaha ino filime yacu ahantu igeze noneho ari ahantu heza cyane, kandi ari ahantu benshi mwifuza kuba mwareba, kandi ari byinshi mufitiye amatsiko, kandi mwifuza kuba mwabona ukuntu ino filime iraza kuba yarangira. Gusa mugiye kuba mwabona ko noneho ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, kandi mugiye kuba mwabona ko na Rugemwe nawe ibyo ari kwikina byose, Rugemwe ibyo ari kwigira byose biraza kuba byarangira bimugendekeye nabi, kandi Rugemwe nawe ibyo baraza kurangira bigeze ku musozo. Noneho kangaha navuga yuko ibintu bigiye kuba byaba neza, kandi noneho ibintu bigiye kuba byabonwa neza cyane, yuko ahangaha navuga yuko ari byo benshi mwiteze, kandi ari byo benshi mufitiye amatsiko menshi cyane. Navuga yuko ari byo benshi mukomeje kugenda mwibaza, muvuga ati: "Se noneho umunsi uwo bita Emile yageze ahangaha kwa Rugema, ba Rugema bakabona yuko ari we ukundana na Anita, bakabona yuko Anita yakunze." Yakunze Emile, bizagenda bite kandi tubizi neza yuko Emile no kwa Rugemwe bafitanye beef ikomeye cyane? Ese no Emile wazabyakira gute namara kubona yuko uno mukobwa yakunze uno mukobwa, yumva yuko ataba adahari, uno mukobwa avuga ati ni umwuka mpumeka, akamenya yuko ari umukobwa wa Nyantambara, akamenya yuko ari umwana wo ku mwanzi wabo Ruhagwa? Kandi Rugemwe murabizi neza yuko yashatse kuba yakwivugana Emile ndetse na Kamadi. Ngira ngo wabonye inshuro nyinshi yagiye abatega imitego, gusa Imana igakinga akaboko bagacika. Urumva rero ko ahangaha noneho ari ibintu bigiye kuba byabera muri ino filime byinshi cyane, kandi aribyo benshi mwiteze, aribyo benshi mufitiye amatsiko, ndetse aribyo benshi mukomeje kugenda muvuga ati turashaka kugira ngo tube twabasha kuba twareba agace kagiye kuba kakurikiraho, kuko agace kagiye kuza noneho kagiye kuza ari umuriro, noneho agace kagiye kuza ari rurangiza. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Twikomeje amashuri kubona ko ahangaha bita Iribagiza nawe akomeje kugenda agira inama uwo bita Isimba, akomeje kugenda amubwira ati umbabarire ugire nawe ugire ubwenge umenya, kandi urabizi yuko wabaye umuntu mukuru kandi wamaze kuba wabyara. Urabizi neza yuko hariya nta muntu ugukunda. Urabizi neza yuko Nyirantambara ndetse na Fabiola badakunda umwana wawe, kandi urabizi neza yuko Fabiola nawe ashaka kuba yakwica umwana wawe. Rero gerageza wacuza agatero, wakora iki, ariko ubashe kuba warinda umwana wawe. Ese noneho bizagenda bite ko twamajije kubona yuko ahangaha bita Fabiola nawe yamajije kuba yashaka abicanyi, yamajije kuba yashaka umwicanyi ugomba kuba yakwivugana uno mwana wa Isimbi? Ese noneho bizaraza kuba byagenda bite? Ese noneho uno mwana wa Isimbi ari bwaze kuba yacika, uno mwana wa Isimbi ari bwaze kuba yarokoka? Dore ko twavuga ko bwa mbere ari Imana yakinze akaboko uwo bita Iribagiza akabasha kuba yatabara, uwo bita Iribagiza akabasha kuba yaza agatabara uno mwana wa Isimbi. Noneho twamaze kubona ko noneho bita Fabiola yongeye kuba yapanga undi mupangu simusiga, kandi yamaze kuba yashaka umwicanyi, ndetse akamuha n'amafaranga menshi cyane kugira ngo abashe kuba yakwica umwana wa Isimbi. Ngira ngo ubonye ko uno mwicanyi uwo bita Fabiola amubwiye ati urambabariye, ntuzongere kumemukira, kandi ibyo uraza gukora ubize kubisoza neza. Wahise ubona ko noneho ahangaha ibintu noneho bigiye kuba byaryoha, kandi noneho ibintu bigiye kuba byendera isura, kandi mugiye kubona ko ino filime yacu aho igiye kugira noneho agiye kuza ari uburyohe, kandi bigiye kuza byahinduye isura. Ese noneho bizagenda bite? Noneho ahangaha uno mwana wa Isimba ari bwaze kuba yarokoka uno mwicanyi? Urumva ko noneho ahangaha ari ibintu biryoshye cyane, kandi ari ibintu benshi mwiteze, kandi ari ibintu benshi mutegereje muvuga ati noneho bizagenda gute? Gusa ndagira nkubwire ko noneho agace kagiye kuza ari umuriro, kandi kagiye kuza noneho ari rurangiza. Urumva ko noneho ahangaha navuga ko agace ka 36 ari benshi mukiteze, kandi ari benshi mugafitiye amatsiko menshi, kandi ari benshi mukomeje kugenda mukibazaho cyane, kandi ari benshi mukomeje kugenda mugatanga ibitekerezo byinshi. Ndagira babwire ko noneho ibintu bigiye kuza noneho ari uburyohe, kandi ibintu bigiye kuza ari uburyohe gusa. Gusa mbere yuko nsoza, ndagira ngo manze mbisabira akantu gatoya cyane. Nyabuneka nimba ukiri kunyumva, nimba twageranye kuri uno munota, ni iby'agaciro gakomeye cyane, kandi ni ibintu by'agaciro, kuko nawe uri uw'agaciro cyane. Nimba urakanze subscribe cyangwa utari wayikanda, ntugende utayikanze, kuko ndabizi neza yuko hari ibyo wasobanukiwe, kandi ndabizi yuko nawe ibyo nkubwiye byose ugiye gutangira kubonamo, kuko mugiye kubona yuko ino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane cyane, yuko navuga yuko n'uwita mama Iribagiza nawe agiye kuba yatezamo, uwita mama Iribagiza nawe agiye kuba yaza ngaha kwa Rugero. Kandi mwabonye ko mama Iribagiza asigaye ari umurakari, mwabonye ko mama Iribagiza nta mikino agira, mwabonye ko mama Iribagiza yavuze ati ngomba kuba najya kwihorera kuri Rugemwe, ngomba kuba nakwishyura ibyo Rugemwe yankoreye, ubugome bwose Rugemwe yankoreye, kuba yarishe umugabo wanjye, ngize akagira akanyibagiza, akantera inda, maze tukabyarana n'umwana, ngomba kuba namwihorera, kandi agomba kuba yabyishyurira. Bigiye kuba byagenda bite noneho kangaha ibintu bigiye kuba byaba agatereranzambe? Noneho kangaha navuga yuko ino filime yacu ibintu bigiye kuba byaba agatogo mu duce twose mwabonye. Navuga yuko noneho ino season gatatu ino season kane aho igeze noneho ari ahantu haryoshye cyane hatigeze habanaho muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese wowe uri kubona bizarangira gute? Wowe uri kubona ari nde uzatsindira Anita? Ese ni Are cyangwa ni Emile? Nawe basha kuba wajya muri comment maze dusigire igitekerezo cyawe kugira ngo dukomeze kugenda tuganira neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Ndabakunda cyane kandi boza ku mutima. Ciao ciao.